Uyu munsi rero tugiye kubatekera kawunga n'imyumbati bitetse mu makoma. Amina agiye kutwigisha ukuntu abagande babiteka ndetse na bimwe mu bihugu byo muri Afurika uko babiteka. Mubane natwe rero muri video yose, nawe nubiteka nk'uku nguku umva uzabikunda, nanjye byantunguye. Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasoje mwese aho muri mu nce zitandukanye, nizere yuko mumeze neza. Natwe rero tumeze neza, turashima Imana. Uyu munsi rero turagarutse mu gikoni na Amina. Ngira muri video ishize hariyo mwamubonyemo adutekera umunyigi. Amina, ndakwakiriye kuri Red TV Show. Murakoze. Nitwa Dusabe Amina. Uyu munsi nkaba ngiye kubatekera kawunga. Kawunga se k'abantu bose bazi guteka kawunga cya benshi, weho agashya nyine ugiye kutwereka udutekera kawunga na kahe? Agashya ngiye kubereka kubatekera gahunga, ngiye kwika kawunga mu makoma, nshyireho imyumbati hejuru, turabirisha ubunyobwa. Nanjye kawunga n'imyumbati bitetse mu makoma ni ubwa mbere ndaba mbiriye. Mubane natwe rero muri video yose. None se Ami, haya uri umunyarwanda, uri umugande, uri uwuhe? Ndi umunyarwanda wavukiye Uganda. Uri umunyarwanda wavukiye Uganda? Yes. Ariko wakuriye mu Rwanda, niyo mpamvu uzi ikinyarwanda? Twavuye tutakizi tukakimenyeye mu Rwanda. Ni ukuvuga mu Rwanda uhamaze imyaka myinshi? Yego. Okay guys, mubane natwe rero. Niba utarakora subscribe, please ukore subscribe, tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye. Reka dukurikire Amina rero, njyewe ndi inyuma ya kamera, nabaye kamera woman. Reka dukurikire Amina uko agiye kudutekera kawunga itetse mu makoma ndetse n'imyumbati itetse mu makoma. Murumva ukuntu umwumbati uraba umeze? Umwumbati hari ubwo uri bugere mu mazi? Oya, uraba uri hejuru, urahishwa n'umwuka wa undi. Imyumbati ihishijwe n'umwuka itageze mu mazi. Aha ngaha rero yari ari gutegura amakoma, murabona ukuntu ari kubigenza. Ni amakoma atanu niyo twakoresheje. Yafata igikoma agacaho agatwe, ariko n'imitwe ntago ari buyijugunye ari buyikoreshe. Noneho n'umugongo w'ikoma akawushishura aho. Murabona ukuntu rero, kubera igihe cy'ivumbi cy'izuba nta mvura iheruka kugwa, amakoma aranduye cyane pe. Ariko icyo turi bukore, namara kuyategura turabanza tuyoze. Murabona ko rwose arasa nabi, yuzuye ivumbi. Kugira rero dutekane isuku, turabanza tuyoze. Bikora nk'igitumba tumba cy'igitoki. Ni ukuvuga udakoresheje utwo ngutwo, wakoresha imitumba tumba. Ubikataho ntubite nabyo.
se ntabwo urashyira mu munyo. Oya, mwaba nshyira mu munyo. Kuko twese twamenyeye kuyisonga, kuyiteka nta munyo rimwe. Ah, ibugande ntabwo bashyira mu munyo. Oya. Nasubundi sosi urayirisha se birimo umunyo. Yego. Nibyo tuyishyira mu munyo. None se nk'uko uri butekwe mu makoma bisaba n'ubundi uyihishe cyane. Oya, ntabwo uyihishe cyane. Urayiteka niho kugira ngo ifu ishiremo. Yego. Kuyisonga nyine ntabwo wayishyira mu makoma ari ifu. Eh, bisaba uyitose. Ubanze uyigire. Use nk'ufite igipondo nyine. Yego. Ntabwo ari ngombwa ngo uyihishe kuko iri buhire mu makoma. Yego. Kandi ugomba kuyoroshya kubera igeze mu makoma ikomera. Ugomba kuyisonga uyoroshye. Ugomba kuyisonga n'amazi ahagije ikaba yoroshye. Niyo ikomeye. Kubera uba ugiye kuyishyira mu makoma. Ariko niba iri mu makoma niho irakomera. Yesi, niyo ikomerera. Nyine kawunga ntabwo iri mu makoma ntabwo ari ngombwa ngo uyisonge ikomeye. Kubera ari kawunga ushyiramo ibihagije kakajya hejuru nikajyamo amazi. Amazi ntakagireho. Ntakagireho. Ugashyiramo n'amazi make. Naho urukoma. Ukoresha amazi ashyushye. Iyo ufite yose ni uko ngewe nari mfite ahashyushye. Yewe ufite nakonje nta kibazo. Nta kibazo. Amazi nta. Ubitekamo kawunga. Ubungubu nshyiraho akangaka nako kuvuga no ku gitoki tugashyiraho. Hejuru ya kawunga. Ubungubu hejuru ngiye gushyiraho imyumbati. Ya myumbati naho hejuru ugiye kuyishyira. Yego. Nshyiraho gutya. Ntangiye gupfundikira. Iyo myumbati iri aho hejuru uko iri bushya. Irashya. Ushaka washyira n'ibijumba, amateke. Byose. Umuceri. Kora biba bipfundikiye koko. Ibishye neza. Bisaba guhezamo umwuka. Yego. Ugomba gushya neza nyine iyo bipfundikiye bishya neza. Tubishyize ku muriro rero noneho tugiye gupfundikizaho iyindi safuriya hejuru kugira ngo umwuka uheremo. Yahiye tugiye korora kawunga yacu n'imyumbati. Imyumbati yahiye.
yite mwaza. Iyi ni imyumbati yacu rero. Ngiye kuyishyira ku isahani. Iba yotsa kubera bigishyushye. Ibi birashyushye. Umanyireho turebe ko wahiye. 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 Wahiye kabisa. Wahiye. Noneho kawunga yacu. Tugeze kuri kawunga. Kawunga. Iba ya esha. Iba ya nimanyuye. Ni gutya rero kawunga yacu. Yo mu makoma ni gutya imeze. Bisa nk'iyahiye cyane pe urabona ukuntu yagiye mu isatura ubwo urayikuramo utesushya ntabwo nyikuramo ndarura nshyire ku isahani uragenda ukatesha ikintu ngayarure turebe ukuntu imeze imbere ngubu ngiye kwarura kuyikura mu makoma rero niganje keretse uyiretse igahora nuko turi kuyikoramo gishyushye yahiye neza uzi ko iba yahinduye n'icyanga iba yumutse bya bindi wavugaga kuyigira itumutse igitose biraryoshye cyane iba yahinduye n'icyanga yumutse iba yahiye cyane ngiye kuyirisha isosi y'ubunyobwa murabona ukuntu imeze iba yahiye cyane pe noneho rero kubera itetse mu makoma inyuma akabunga iba yahinduye ibara kubera amakoma ijya gusa n'icyatsi inyuma iyi sosi ni iy'ubunyobwa irimo isambaza niyo tugiye kurisha kawunga n'imyumbati ni ibiryo bikomeza ibiryo biraryoshye ibiryo biraryoha biraryoshye cyane none iyo kawunga uba wumva yahinduye icyanga atari nka kawunga nyine isanzwe kwa kundi umuntu ayisonga gusa akayihorera iba yumutse iryoshye noneho nari mfite ikibazo ko ino myumbati itari bushya ariko yahiye ndetse neza noneho ni ifu kubera yahishijwe nyine n'umwuka Guys rero niba uri umuntu usanzwe wikundira kawunga uzabigerageze mu rugo nk'inshuro imwe niko uzajya none uteka kawunga uyiteke nk'uko nk'uko nyine yabitweretse kumanza kuyisonga si ngombwa kuyihisha cyane icyo upfa nuko nyine ifu yose wayisonze igashiramo ikindi ikaba yoroshye atari kawunga nyine ikomeye ukabona kuyishyira mu makoma noneho uzumva ukuntu iyihiriye mu makoma icyanga cyayo nyine kiba gitandukanye na kawunga isonze ubu byumva pe biba bitandukanye cyane isosi yo rero ukundi y'ubunyobwa niyo wakoresha ariko ushobora no gukoresha iy'ibishyimbo cyangwa iy'inyama isosi biterwa n'iyo weho ukunda cyangwa ushaka nuko abantu babaye i Bugande kuri kawunga n'umunyigi bakunda isosi y'ubunyobwa so guys mwakoze kubana natwe rero muri video y'uyu munsi Uwiteka akomeze kubarinda no kubagira neza mukorere like comment share and don't forget to subscribe tuzongere guhurira muri video itaha Amina wakoze kudutekera mwakoze namwe ciao ciao ciao